Yego, murakoze cyane kumpereza uyu mwanya kugira Bakwita? ngo mvuge nk'umwe mu bahagarariye ababyeyi barerera muri New Kids. Turi hano rero mu rwego rwo kugira ngo dusohoze imwe mu migambi twari twariyemeje mu byo tugomba kuba twageraho, kuko twari twarateguye iki gikorwa mu rwego rwo kugira ngo turinde abana gukurana amarangamutima akomeretsa. Reka tubasuhuze cyane kandi tubifurize ibihe byiza. Uyu munsi twatembereye, turi hano ahitwa Kabuga. Twatembereye ahantu abanyeshuri, abana bakiri batoya bakunda gukinira cyane, bishimye cyane ko rwose umubyeyi wagira gutya akazana umwana we mu bigo nk'ibi ngibi bibatembereza uba ari umugisha mwinshi. Twaganiye na bamwe mu barimu baba baherekeje abanyeshuri kugira ngo bazane ahantu nk'ahangaha kwicunda cyangwa se ku bicundo. Haba ari ahantu heza cyane, ngira ngo murabibona hariya hakurya ko rwose bari mu ndege. Ni ibintu byiza cyane. Nawe turakuraritse uzazane abana bawe ahantu nk'ahangaha. Reka tuganire na mwarimu cyangwa se umwe mu bayobozi, komite, uri muri komite nyobozi, mu bayoboye bano banyeshuri, atubwire byifashe gute, bimeze gute, ese bisaba iki kugira ngo abana baze ahantu nk'aha ngaha, bimeze gute? Turakwakiriye. Yego, murakoze cyane kumpereza uyu mwanya kugira Bakwita? ngo mvuge nk'umwe mu bahagarariye ababyeyi barerera muri New Kids. Turi hano rero mu rwego rwo kugira ngo dusohoze imwe mu migambi twari twariyemeje mu byo tugomba kuba twageraho, kuko twari twarateguye iki gikorwa mu rwego rwo kugira ngo turinde abana gukurana amarangamutima akomeretsa. Akomeretse. Bimwe rero mu byo twifuzaga kugira ngo dutegure kuri iyo nsanganyamatsiko, twumvishe tugomba kuza hano Bambino Super City, kuko tuzi yuko turi buhasange byinshi mu bishobora gutuma umwana akura neza, agakura yumva yuko yitaweho. Cyane cyane twahisemo bamwe mu babyeyi bagomba kuba bazana nabo, ndetse hazamo n'abarimu, kuko mu rwego rw'uko babona turimo turi gukina nabo, bakabona dufitanye nabo ibihe byiza, kugirana imikino, tukaganira, bakajya mu mikino itandukanye, twasanze ari bimwe mu bigomba kubarinda kuba bakura bafite ibikomere, ndetse bakaba babirinda n'abandi, kuko baba barakuze neza. Kimwe cyo twari twatekereje yuko mu byo bizabafasha ari uko bizatuma babasha kuba ubwabo babasha kugira icyo bita creativity, kuko iyo barebye bakitegereza bakabona ibyo bagiye babona hano, bituma mu ntekerezo zabo barushaho kwaguka, ndetse bakumva yuko hari ibyo bagomba kuba bakwigezaho. Ikindi kandi, nabo ubwabo kubera yuko baba bagize umwanya wo gukina, bituma nabo ubwabo badakura bumva yuko ari ba nyamwigendaho, ahubwo bakumva yuko bagomba kuba bagirana n'abandi ubusabane. Ibyo bikaba byagira ingaruka nziza haba ku giti cyabo, kuri sosiyete, ndetse no kumva yuko bakura bumva yuko bagomba kwiteza imbere n'igihugu kikaba cyatera imbere. Yego, biba ari ibintu byiza cyane. Ese iyo ugeze ahantu nk'aha ngaha, wenda mwazanye abanyeshuri gutya, abana mubona babyakira gute? Mu by'ukuri nk'uko byagaragaye, abana bagize amarangamutima, berekanye amarangamutima y'ibyishimo. Bigaragara yuko bishimye, bigaragara yuko bitaweho. Mbese nk'uko namwe murimo mubibona, abana bafite. Umunezero mwinshi udasanzwe, ndetse ku buryo babyerekana yuko mbese ibyo ababyeyi babatekerereje kimwe n'ubuyobozi bw'ikigo ari ibintu byiza. Ubundi nyirizina ndagira ngo udusobanurire neza iki kigo cyitwa ngo iki? Iki kigo cyitwa New Kids. Ikigo turereramo. Yego, icyo murereramo. Yego. Hanyuma ahangaha muba mwabazanye bahita? Ahangaha hitwa Bambino Super City. Super City ni ahantu ntekereza ko, cyangwa se nanabonye nkitegereza nkabona ko ari ahantu heza cyane. Ese ababyeyi babo baba babizi iyo mwaje ahantu nk'aha ngaha? Cyane rwose, niyo mpamvu nakubwiye yuko ndi umwe mu bahagarariye ababyeyi. Ni ukuvuga ngo haba harabanje kubaho inama z'ababyeyi, hanyuma tukabagezaho bimwe mu byo twifuza. Ubwo rero mu byo twari twifuje cyangwa mu igenamigambi ryacu, ni ukuvuga ngo kimwe mu byagezweho ni iki ngiki, kubera yuko ntabwo ubuyobozi bw'ikigo ndetse n'abayobozi bahagarariye abandi babyeyi bashobora kuba bakora ikintu mbese ababyeyi batazi. Ni ukuvuga ngo nk'uko mubibona, urabona yuko abana bambaye iniforume, yego, ariko bafite n'ibindi bintu baje bitwaje bitandukanye bahawe n'ababyeyi, ari byo byerekana yuko baje ababyeyi babo babizi. Yego. Yego. Mu by'ukuri hari igihe umuntu yavuga ati amafaranga umuntu umubyeyi atanze ku bana, wenda afite nk'abana babiri mu rugo, abazanye ku kigo nk'icyo ngicyo cyita ku bana, bakarya, bakambara neza, ndetse bagakomeza kugirwa n'isuku n'igihe batari mu rugo, ariko n'igihe cyo gutembera kikabaho, bakaza ahantu nk'aha ngaha. Ese ntawe uraza ngo avuge uti amafaranga dutanga ni menshi, ndetse kandi tubona nta bumenyi bakira, cyangwa se tubona wenda nta bindi bishya biyungura, tubona nta byishimo? Nta mubyeyi rero wabagendera ngo ababwire ibyo bintu? Ntabwo ibyo ngibyo bishobora kuba byabura, kuko ndamutse mbihakanye, ubwo ngubwo ntabwo naba uko biri kose meze nk'umuntu ubana na sosiyete. Muri sosiyete ntabwo bibura, abantu baba bagira ibitekerezo biba bigiye bitandukanye, ariko ni nayo mpamvu habaho gutora komite ihagarariye abandi kugira ngo abandi babashe kuba babasobanurira. Kandi aho tumariye kubasobanurira, tubabwira ibyiza ndetse tubereka n'ibyo tumaze kugeraho, mu by'ukuri ababyeyi bagiye barushaho kubyumva, ndetse ni nayo mpamvu banarekuye n'abana, bikaba ngombwa yuko nabo ubwabo bareba, bakirebera, bakabona yuko ibiba byabateguriwe ari ibintu byiza, yuko ni na school fees cyangwa se amafaranga y'ishuri bashobora kuba batanga ataba yabaye imfabusa, kubera ko abana bafite byinshi cyane biyungura, ndetse bikazagira n'ingaruka nziza ku babyeyi babo nk'uko twabivuze. Ubundi hano nibura byakagombye kuba nibura baza rimwe mu gihembwe, kubera yuko abana iyo bavuye hano bakomeza n'ubundi babyishyuza, ndetse bakabyishyuza n'ababyeyi bageze mu rugo. Ibyo rero bigatuma ababyeyi babitangamo, mbese bashobora kubibaza, bakabibaza ubuyobozi bw'ikigo ndetse na komite ibahagarariye. Ubwo rero uko bagenda babigira mu byifuzo byabo, bakaba babitubwira, niko turushaho kugenda mbese dusubiza bimwe mu byifuzo byabo baba bagize. Mbese biterwa na gahunda yapanzwe biturutse ku byifuzo by'abarerera muri New Kids. Twebwe turategura, tugakora action plan, hanyuma iyo action plan iyo turangije tuyimurikira ababyeyi, bikaba ngombwa ko habaho inama z'ababyeyi. Ubwo rero nubwo tuba twabiteguye gutyo, ni ukuvuga bishyirwa mu bikorwa ariko ari uko habanje kubaho gukorana inama n'ababyeyi b'abana, hanyuma bikemezwa. Ubwo ni mu nteko, nabyita ko ari mu nteko rusange. Iyo bimaze kwemezwa rero nibwo bishyirwa mu bikorwa, kubera yuko bose baba babyumva neza. Nibyo birumvikana, ariko bimwe mu mumaro wo kuzana abana nk'aha ngaha, kubera yuko bituma bafunguka mu mutwe, bakaba babasha no kuba babasha kujera amarangamutima yabo. Ni ukuvuga ngo ntabwo uko umwana akubwiye, ibyo akubwiye ntabwo ari byo uhita ko ukora, ahubwo ubasha kumwumvisha ibiri ngombwa, kuko umwana bitewe n'uburyo yishimye aba yumva yifuza yuko binabaye byiza yaza n'ejo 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 bundi. Ariko mu rwego rugendanye n'uko umuntu aba yaramumenyereje kujera ayo marangamutima yiwe, ni ukuvuga ngo uramusobanurira, ukamubwira yuko turi gutegura igihe bazagirayo, noneho bakajyayo mu gihe kigenwe kandi bakabasha kuba babyumva. Ariko kenshi na kenshi muri rwa rwego rwo gutega amatwi abana, ni ngombwa iyo abivuze ntabwo wita kubikora nk'uko abivuze, na cyane cyane ko batabivugira rimwe, ariko ugenda uhuza ibyo byifuzo by'abana, hanyuma babona bibayeho bakumva yuko ababyeyi babo babatega amatwi, nabo bakazakurana gutega amatwi abandi. Yego, ni ibintu byumvikana kandi ni ibintu byiza cyane. Ariko se nk'iyo abana batekereje kuza aha ngaha, birumvikana barababwira cyangwa se bakavuga ati dukumbuye kurya umunyenga, tugatembera hahandi. Ibi mukabyumva cyane iyo mubigejeje ku babyeyi, buri wese arabyakira, cyangwa se mubibabwira wenda n'ababyeyi iyo baje nko mu nama kumwe, mujya mutumira ababyeyi bakaza mu nama y'abanyeshuri, mujya mubabwira ko uyu mwanya nk'uyu nguyu ujya ubaho? Cyane cyane ni nacyo bivuga kurera. Ntabwo uburezi bugarukira ku mwana gusa, ahubwo ni ukuvuga ngo uko wigisha umwana binafasha n'umubyeyi kurushaho kugira imyumvire mizima, ari nayo mpamvu ubuyobozi bw'ikigo ndetse bufatanyije n'ubuyobozi, birumvikana mu byo iba iteganya cyangwa se itekereza, tubabwira yuko muri ibi ngibi tuba twajemo nabyo ubwabyo biba bikenewe, ari ngombwa, ndetse tukabasobanurira, kuko ntabwo ari ngombwa yuko ugomba gukora ikintu ukagikora nk'umuntu ufatira umubyeyi aho umuhogo utari. Ubwo rero ni nayo mpamvu twebwe turabanza tukabahuriza mu nama, hanyuma tukabyumva kimwe. Iyo tumaze kubyumva kimwe rero, niyo mpamvu nk'uko mubibona twese tuba twabihurijeho kimwe tukabikora. Hanyuma tugera ku musozo w'ikiganiro cyacu, wenda hari igihe umuntu yatekereza akavuga ati ariko se kino kigo ni gikomeye cyane, kugira ngo umwana wabo wenda babe bamuzana nk'aha ngaha ntabwo byahenda cyane? Ubwo ndavuga ku bigo byanyu bitembereza abana muri ubu buryo ahantu nk'aha ngaha heza gutya, kugira ngo aze kuri icyo kigo ntabwo byagorana cyane? N'ubundi birumvikana akeza karigura, ariko burya guhenda kw'ikintu bituruka cyane cyane ku myumvire y'umuntu. Kubera ko niba umuntu yabashije kwitegereza ibintu nk'ibi, akabona ibyiza birimo, Akaba kandi yasobanuriwe icyo bimara ku mwana, akaba yumvishe yuko bituma umwana abasha kujera amarangamutima ye, agakura nta bikomere, ndetse akarinda gukomereka n'abandi, akaba azi uburyo ashobora kuba yamenya ngo ibidukikije ni iki, kubera yuko urabona yuko hano hari ibintu bigiye bitandukanye. Ibyo ngibyo ubwabyo umubyeyi iyo abibonye cyangwa se iyo abyumvise, iyo ahawe amakuru agasobanurirwa, bituma yumva yuko uko biri kose n'icyo yatanze, yaba iyo school fees, mu by'ukuri nta kibazo gishobora kuba cyaba kirimo. Ndumva uko biri kose aricyo nabivugaho. Murakoze. Yego, hanyuma turagushimiye cyane. Hanyuma ibindi, Imana ikomeze barinde cyane, kandi muba mwakoze akazi nk'aka ngaka, muba mwakoze kuzana abana nk'aba ngaba kugira ngo batembere. Ni ibintu ntekereza ko bitagarukira aha ngaha gusa, ahubwo Imana ijya ikomeza ibongerere ubwenge mu banyeshuri, ndetse namwe ibahereze ubumenyi kugira ngo mubusangize abana banyu. Yego, natwe turabashimiye Murakoze cyane. uburyo mugira uruhare nk'uru nguru rwo kugira ngo mumenyeshe abaturage muri rusange, kugira ngo babe nabo bagira imyumvire mizima y'uko bashobora kuba bafasha abana babo kudakurana amarangamutima yuzuyemo cyane. ibikomere, kugira ngo babirinde abandi. Murakoze cyane. Urakoze cyane.